Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku ibyiruka rya Rwabugiri. Rwabugiri ni mwene Mutara Rwogera rwa Gahindiro, ariko Rwogera yamubyaye kwa murumuna we Nkoronko. Abahungu ba Gahindiro bavugwa ni Rwogera na Nkoronko na Nkusi na Rwabika. Rwogera aba ari we uba umwami wa Gahindiro, ari we mwami wa rubanda. Nkusi agabana Abashakamba, nawe Nkoronko agabana Inzirabwoba n'Ubuhanga n'utundi turere. Bukeye Gahindiro asabira Nkoronko, amusabira Murorunkweri ya Mitari, akaba umukonokazi. Nkoronko arongorera Igiseke na Nyagisenyi muri Rusatira h'i Butare. Akundwa akaza umugore we bitavugwa. Rwogera nawe akunda uwo mugore wabo Murorunkwere, ndetse na nyirabukwe Nyiramavugo Nyiramongi aramutonesha. Rwogera nawe amaze kurongora akajya ahana ingo na Nkoronko. Ariko Nkoronko aza kurwara ibinyoro, yiha akato, ava mu bandi no mu ngo ze, agira ngo atazagira uwo yanduza uwo muze. Ibyo binyoro yabimaranye igihe kirekire. Icyo gihe cyose Nkoronko yari arwaye, Rwogera yagendaga mu ngo ze, cyane cyane urw'Igiseke, kuko ari rwo rwarimo umugore muto w'umugeni, ari we Murorunkwere. Hashize iminsi Murorunkwere arasama. Aho Nkoronko akiriye asanga umugore we akuriwe. Ntacyo yabyibajijeho kuko yabonaga ko iyo nda ari iye. Aho Murorunkwere abyariye abyara umuhungu, Nkoronko amwita Sezisoni. Umwana amaze gukura, Rwogera na Murorunkwere bakajya baganira bavuga ko uwo mwana Sezisoni ari uwa Rwogera, ndetse na rubanda barabimenya. Bimaze kumenyekana, Rwogera asaba mukuru we Nkoronko uwo mwana Sezisoni. Amusaba ku neza, amubwira ko ari we wamubyaye igihe undi yari arwaye ibinyoro. Ariko bavuga ko yamusabaga bivanze n'ubwiru, bari bazi ko ari we uzaba umwami. Nkoronko abanza kubihakana, akagira ati narwaye ibinyoro Murorunkwere amaze gusama. Izo mpaka zigezwa kuri Nyiramavugo, ari nawe nyina wa bombi. Nawe atumira umukazana we, amubaza igihe yasamiye inda ya Sezisoni, niba ari mbere Nkoronko atararwara ibinyoro cyangwa se hanyuma. Murorunkwere asubiza nyirabukwe ko yasamye inda ya Sezisoni Nkoronko arwaye ibinyoro, ndetse abimaranye iminsi. Umugabekazi amaze kumva igisubizo cy'umukazana we, ahamagaza abahungu be, ababwira uko yabajije Murorunkwere n'uko yamushubije. Abwira Nkoronko ati namenye ko umugore wawe yasamye inda ya Sezisoni wararwaye ibinyoro, kandi nabibwiwe n'umugore wawe. Niba utanga umwana muhe Rwogera cyangwa se umumwime, ariko ni we se. Nkoronko yemera ko atsinzwe, umwana amuha Rwogera, ndetse amutangana na nyina Murorunkwere. Ariko akomeza kurererwa kwa Nkoronko Igiseke kugeza aho abereye umwami. Rwogera nawe aha Nkoronko umwana witwa Rukangankagwe, aza ari nk'ingurane ya Sezisoni byo kumara Nkoronko agahinda. Bukeye Rwogera afatwa n'indwara yo mu bihaha. Iyo ndwara bayicira Rugereka rwa Byavu, wavaga indimwe na Nyarwaya Urutesi, umugabo wa Shongoka rya Gahindiro, mushiki wa Rwogera na Nkoronko. Rugereka yari yaramuhunguye umugabo we Nyarwaya amaze gupfa. Iyo ndwara yo mu bihaha niyo yishe Nyarwaya mukuru wa Rugereka, ariko ngo akaba yarabitewe n'akabando Rwogera yamutikuye mu rubavu amuteye umujinya w'ubwibonekeze kuri nyirabukwe. Guhera ubwo atangira kurwara urwo rubavu cyane kugeza ubwo bimuviriyemo gukorora. Nyarwaya amaze gupfa, murumuna we Rugereka ahungura umugore wabo Shongoka. Aho Rwogera afatiwe n'indwara yo mu bihaha, babona ko ari Rugereka uyimuroze ahorera mukuru we Nyarwaya. Bakomeza kubihwihwisa ariko biramenyekana ndetse n'Abagereka barabimenya.